Yesu washaka. Gift Washakaga ziragwira. Ikize. Share ku mugabo batangira kumutuma bamutuka. Gift ziragwira. Ubona. Reka nkubwize ukuri, iriya gift ndatambite nyijugunye. Linda, ubona hari igihe kizagera bakakwakira nk'umuntu wubaha Christian? Ese simwubaha? Ngaho mva ukuntu namuhaye gift yamvunnye. Ariko warayipinze kandi numvaga Sha, itwika. Reka nkubwire, nzarinda mva muri ubu buzima nta gift nongeye kugwa, kandi biri seri. Umva, prank di, iyo ni prank se mu kiganiro? Njya kuvuga AI ikintu se. njye nari seri. Si AI. Iyi ni AI. Sabe, niyo ngiye kukubwira ko namuhaye gift. Oya, warayimuhaye. Kandi nyine buriya Abagabo ni gutyo byarangiye. bashimireka. Byarangiye. Ni ukugira ngo ukomeze umuhe. Ntabwo Sibyo? bikunda. Nese ubundi urashaka kumuha ukarekera? Dore ngiyi gift. Nta yindi gift nzongera Zana kumuha. turebe. Wihutisheho. Nika Wihutishe. nihutishe. Njyewe nta Cyangwa yindi uriya gift kandi gaklipu. nzongera kuguha. Akabonye. Ntabwo nzi ukuntu bihutisha muri iPhone. Eh, Izi hadi ni ikoresha iz'abakire. Samsung. Akoresha Samsung. Ngiye nkoresha Samsung Dore ngiyi. z'abasaza. Dore ngiyi. None ikintu kirenze, iyo gift uyisikaninze hazamo message. N'ubu ngubu wisikaninze izamo. Sigenda ukazane. Yoya, na gutyo yagasikaninga no kuri telefone. Eh, ko wanayisikana bigakunda. Wallahi. Ahubwo nzakubwira Aka ugahe. kantu n'ubwenge, man. Naya ni ubwenge, man, eh. Aka Nanjye kantu ni ubwenge. ndakemera. Ah, buriya nyine mba ndi kugapfobya kugira ngo akomeze abe nyinshi. Urasikana, message ya anniversaire irimo. Yose kabisa. Amagambo nyine harimo namwandikiye message kuri ireshya nka gute? anniversaire. Kado ikomeye wakiriye mu buzima bwawe ni iyihe, mu buzima bwawe bwose, kado ufite? Sinjye se. Y'iki?